minini wafasha cyangwa barahinana ngo tarariko oya oya nsoma dabese cyane cyane yibonye gute rero ntago sinze ko nabivuga gusa ndumva yari danje very danje ariko yasa tumaze gukora iyi ngiyi wayikasa ku yakangahe ukurikiye hanyuma nicyo cyashaho maze uri muzima bro izo bro urwaye wazikoze neza nk'uko ubivuze urabona byatubi n'iki I think urabona kwa kundi ubugiye gukora shono ni muri muzima uratekereza cyane ushira before na nungwe nabagaje no kuri pressure avuga gari kanje kuri le match stage so ubu ngubu I'm think navuga ko season yuko nabivuga urasobanura neza ko wiraye ngo wariraye nkuko ubivuga oya nazima oya nago niraye nago niraye ahubwo impamvu ndayizi nuko ntayivuga ntayivuga imana hanyuma hosin ntabwo wagize ubwoba bwo kujya kuririmbira abanyeshuri b'ibutare n'ubundi basanzwe batinyitse mu muziki oya nuko n'ubundi nta nubwo bahari aha kuri kimwe ni rubavu urababwira iki rubavu I think there is the right song choice says siariza umwe mu bahanzi nzi bavugisha ukuri kenshi amvura yiza ariko ntiwayivuga tugire ngo muri make iyo mpamvu gatoya mukuri kwawe no uzi nkuko nakubwiye ko ntayivuga njye ndabizi uvugisha ukuri uzi nzari kubigira personal iyo muri irushanwa mutabasha kumenya amanota runaka umuhanzi ashobora kuba agize ubona nta ngaruka zagira ku mikorere yawe ku buryo wenda ushobora kwikosora nta ngaruka zagira iyo urebye ariko niko irushanwa rimeze nta kuntu wabihindura ubyumvute niko bimeze ariko ubyumvute niko bimeze ntabwo ntabwo ari na ngombwa kubimenya koze ubimenye nyine habamo gusa it's right kuba batarihindura biguha ingufu zo gukora cyane nubwo utabuzi amakofito cyangwa se aho watsinzwe aho wakoze neza aho wakoze nabi cyane hanyuma iyo ugiye kuri stage akenshi wumvikana ukoresha amagambo n'ubundi ukoresha kuri radiyo si uburyo bwo kwigarura n'abafana ba radiyo ukabashyira muri kuri stage ya Uncle oya no hari akantu umuntu aba yarafashe azi ko abantu bakunda kumva so you use it ni nk'uko nafate mu ndirimbo za kera cyangwa zigezweho ubu ngubu nkaririmba mu kapera abacaci barabyemera ntabwo bigeze babyanga ahanini naho wagiye hose ukoresha ijambo wazaba barareactingaga inaho wavuze wazaba isa naho batireactinze nka hambere bivuze ko ari ukubera ko batumva kiza kwe muri duce ibyo bya radio ntabwo nabijyamo cyane ubu ngubu yego urakoze cyane Austin urakoze cyane Thank you.